Narakubuze. Yego. Nta telefone mugira. Yabaye. Bimeze biteze? Ni sawa. Amakuru se ya papa David? Ntabwo duherukana pe, bishoboka. Twarashwanye, yaranteye mu rugo rwanjye, bituma mpiruka n'abakozi banjye. Nawe naravuze ati sinzongera guhura nawe. Nta rukundo tugifitanye rwose. Upfuye iki? Ntacyo. Byagenze bite ko mwari Igihe inshuti? ikintu twapfuye ni uko yaje kuntera mu rugo tukarwana, agatuma n'abakozi banjye mbirukana. Nyine mwapfuye iki kutari kubimbwira? Ntacyo. Yarikoze apfa kuza gusa. Yaraje arantera, arankubita, anyambura Ntacyo n'amafaranga mupfuye. arayajyana. Ntacyo Ntacyo. ko ntayo yagejeje mu rugo, hashize amezi 3 yose ntaheruka kubona. Ese ushobora kuba mwapfuye amafaranga? Kangahe? Ushobora kuba mwapfuye amafaranga cyangwa mwapfuye boro? Uyu neza avuga urumogi kandi uri ngombwa gukomeza. Mwapfuye boro nye. Nyine njyewe ntayo nzi iyo. Namubwira ko ari boro. Yi. Mubwira ko twapfuye Ntukayihagarike. twapfuye umuzigo. Tubifate ibitambitse. Mwapfuye imizigo. Twapfuye umuzigo ko twaguze. Ubu wowe kumaza ngo ibyo by'imizigo bihura no kumara. Ntabwo mufata binini cyane, nanjye abonye ikupe nongeye nanjye.